Umva ukuri. Wari uzi ko uzapfa? Abaheburayo 9:27. Nk'uko abantu bagenewe gupfa rimwe hanyuma hakazaza urubanza. Keretse gusa Yesu aramutsaje akatujyana mu ijuru tudasogongeye urupfu. Naho ubundi ubishaka cyangwa utabishaka, utunguye n'impanuka cyangwa wabanje kurwara, uzapfa. Kandi numva wari ingozi y'ibibi uteyanye ibyaha byawe, urupfu ruzagutwara buheriheri rugutsindiye burundu, ntuzongera kubaho ukundi. Yobu igice cya 20:4-7, haranditswe ngo: mbese ntuzi ibyo bya kera uhereye igihe umuntu ashyizwe mu isi, yuko kwishima kw'inkozi z'ibibi kumara igihe gito no kunezezwa kutubaha Imana ari uko akanya gato gusa, nubwo ubwibone bwe bwagera ku ijuru umutwe we ukagera mu bicu, azashira buherehere nk'umwanda umuvamo, abamubonaga bazavuga bati ari he kandi burya uzapfa. Nta ukomeye ku rupfu kuko nibihangange rurabitwara. Uzabisoma muri Yobu igice n'icya 21:23-26. Umwe apfa agifite imbaraga zishyitse, aguwe neza rwose kandi afite amahoro, ibicuba bye byuzuye amata kandi umusokoro wo mu magufwa ye uyagirana. Undi apfa afite intimba mu mutima atigeze kubona ibyiza, bombi baryamana mu mukungugu, inyo zikabatwikira. Burya ntawe uri ku isi utazapfa. Nta ukomeye imbere y'urupfu, nta mukire wa ruhonga. Iyo biba bityo abakomeye bari kujya bigura. Ibyo muzabisoma muri Zaburi ya 39:5-6. Haranditswe ngo: Uwiteka umenyeshe iherezo ryanjye n'urugero rw'iminsi yanjye, menye ko ndi gikenya. Dore wahinduye iminsi yanjye nk'intambwe z'intoki, igihe cy'ubugingo bwanjye kuri wowe kimeze nk'ubusa. Nukuri umuntu wese nubwo akomeye n'umwuka gusa, nukuri umuntu wese agenda nk'igicucu, nukuri bahagarikira umutima ubusa. Umuntu arundanya ubutunzi atazi uzabujyana, ntawarenga umunsi. Bityo witekereza ko urupfu ruzarindira ngo urangize imishinga yawe, witekereza ko urupfu ruzarindira ngo wivune abo wanga, witekereza ko urupfu ruzarindira ngo ibinezeza binyura kamere yawe byose ubimareyo, ahubwo ruzagutungura igihe utari witeze. Ibyo byanditse muri Zaburi ya 49:47-48. Bibiliya iti: ibuka ko ndi uw'igihe gito, erega abana b'abantu bose wabaremeye ubusa, ninde uzarama ntapfe agakiza ubugingo bwe ukuboko kw'ikuzimu, abari ku isi bose bazasogongera urupfu. Muzabisoma no mu gitabo cy'umuhanuzi Samweli, ni igitabo cya 2:14. Haranditse ngo: twese tuzapfa duse nk'amazi ameneka, ntiyongere kuyorwa ukundi. Burya nawe uzapfa. Ntirutegereza kurangiza amashuri, ntirutegereza kubanza gukora ubukwe. Rushobora kugutungura wambaye rushungi cyangwa kostimu, kuko ntabwo rurindira imigambi n'imishinga yawe. Ibyo byose rwabikora rukakujyana, waba wabonye akazi utarahembwa n'umushahara n'umwe, rukagutwara. Muri make umuntu wese uriho azapfa. Umva ukuri rero, inzira imwe rukumbi yo kurucika ni ukwihana ibyaha, ukandikisha izina mu gitabo cy'ubugingo, kuko n'abakiranutsi hirya y'urupfu bazongera bazuke. Ibyo tubihamirizwa n'igitabo cy'imigani igice cya 14:32, aho Bibiliya itubwira ngo umunyabyaha anyitwa n'ibibi bye akora, ariko umukiranutsi afite ubuhungiro ndetse no mu rupfu. Umva ukuri rero, burya nawe yuhora witeguye ubane n'abandi neza, ukunda Imana mu mutima, ukiranuke ku byo usabwa, kuko umwanya n'umwanya ushobora kubona nawe rugutunguye, kuko uzapfa. Umva ukuri rero.